Twongeye kubaha ikaze kuri GCN Real Estate. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ahantu rero muri kumbona ni mu ntara y'Amajyepfo, mu karere ka Huye, mu murenge wa Mukura. Ahantu ndira ni mu muhanda, muri kubona ko hari abantu bari kubaka. Mu by'ukuri ni ahantu heza cyane, hari ibikorwa remezo byinshi kandi ni heza. Mbazanye hano rero kubereka ikibanza cyiza kiri ahantu heza. Mu by'ukuri ni ahantu heza ku muhanda. Nk'ubu mvuye hano nkagera kuri kaburimbo ni nka metero 400. Mu by'ukuri kumva ko ntabwo ari nyinshi cyane. Tuvuye hano rero tukajya ku kibanza cyacu ni hano aharuguru, ni kuri kaburimbo. Muze tujyane njye kuhabereka. Karibu. Hano hantu ni heza, ni hanini. Ntabwo nzi ko muri kubibona nk'ukuntu njye ndi kubibona. Hano hantu noneho tekereza ko mpagaze aha, dore ngiki kibanza, muri kubona ko kiri kuri kaburimbo. Ni ahantu heza cyane, namwe muri kubibona. Noneho icyiza cy'iki kibanza, kiri ku muhanda, imodoka zirahaza, amamoto, amagare, abantu. Ni ahantu heza cyane kiri. Ngiki kibanza cyacu ni kinini cyane, ni cyiza. Mu by'ukuri ntabwo wabona ukuntu gisa. Ni cyiza cyane, ni kinini, kiri ahantu heza. Karibu, karibu, ngwino tukirebe, ngwino urebe ukuntu ari kinini, ngwino urebe ukuntu ari cyiza. Ndabizi neza uraza kugikunda. Ikindi kandi ntikigucike, bino bibanza biboneka gake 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 cyane. Hano hantu bari kuhubaka, nawe ngwino ushyiremo inzu yawe, ngwino ushyiremo bizinesi yawe. Ndabizi neza uraza kubikunda. Nk'ubu duhereye kuri borne ya mbere tukajya kuri borne ya kabiri ni metero 50. Twakongera tugahera kuri borne ya mbere tukajya kuri borne ya kabiri ni metero 40. Urabyumva ko kino kibanza ni kinini, ni kinini cyane. Ariko kandi nakubwiye ngo hano hantu hari kugurwa cyane, bari kuhubaka amazu, ni heza cyane. Karibu, ntihagucike, ngwino wigurire ikibanza, ngwino wigurire ikibanza kiri ahantu heza, ahantu wacisha imodoka yawe, ahantu washyira parikingi nziza cyane, ahantu washyira ibintu byinshi kandi byiza. Utanahabaye wahubaka ukahakodesha cyangwa ukahasubiza. Ndabizi neza hano hantu wasubije, uhafashe ukahacamo ibipande bitatu binini, ukagenda uhagurisha miliyoni 5, 5, 5, uri kumva ko wagira miliyoni 15. Mu gihe ngenda kukubwira ngo kino kibanza cyose kinini gutya turi kukigurisha miliyoni 12, uri kumva ko wakunguka miliyoni 3 zose. Ndi kukubwira ngo ntabwo waba uhenzwe. Ni kinini, ni cyiza, kiri ahantu heza cyane cyane ko ahantu hari umuhanda, ahantu wazana imodoka yawe, ahantu washyira bizinesi yawe ikaguka, ahantu washyira inzu yawe, ahantu hari umuriro, ahantu hari amazi. Tekereza ni munange, kino kibanza kiri ahantu heza, ni cyiza cyane. Karibu, ngwino ugitware, ngwino ukigure. Ndabizi neza uraza kugikunda. Ndabizi neza ko hano hantu ntago wahanga, ntago wahanga wahageze. Ngwino uharebe, ngwino uharebe. Ntago ndi bwongeye kukubwira ngo uhagure, urahagura ahubwo noneho wirukanka, kubera ko uratinda gato kino kibanza barakigura. Kiri ahantu heza, ni cyiza. Miliyoni 12 ukagura kino kibanza, mu by'ukuri ntago ari nyinshi. Nakubwiye ngo uhagabanyijemo ibice bitatu, ukagenda uhagurisha miliyoni 5, 5, wakunguka 3. Karibu rero, ngwino washyire bizinesi yawe, ngwino uhature, ngwino washyire ibikorwa byawe. Ndabizi neza uzanshimira nyuma. Rero kino kibanza nugikunda ukumva ushaka kukigura, uraduhamagara kuri izi nimero: ni 0783094386. Subiramo, ni 078. Fata telefone, fata telefone, ntagucika. Nkavuga nimero urangaye gatoya bakakigutanga. Ni 0783094386. Karibu, ngwino ugure ikibanza cyiza. Izo nimero zihamagara cyangwa uzandikire, turagufasha kandi turagufashiriza ku gihe. Nuduhamagara uri mu ba mbere, ndabizi neza kino kibanza uragikukana. Karibu rero, ngwino ugure ikibanza cyiza kiri ahantu heza, kiri ku muhanda. Ikindi kandi wadusura kuri YouTube, twitwa GCN Real Estate. Uretse tureba, urebe n'ahandi hantu henshi. Ndabizi neza kino kibanza nubwo nyine uri bugikunde, ariko wakunda n'ibindi biriho. Genda udusure, genda wirebe, ntacyo bitwaye. Ndabizi neza urakunda ibibanza byinshi. Genda rero dusure, ni GCN Real Estate. Uretse tubona, ubona ibikorwa byacu, ubona ahantu henshi: Rwamagana, Kamonyi, Bugesera, ni ahantu henshi mu mujyi wa Kigali. Ndabizi neza uraza kuhakunda. Ikindi kandi dukoresha ama platform, dukoresha Instagram, TikTok, WhatsApp, Twitter, hose urahatubona. Kandi ndabizi neza kuri bubikunde. Ngenda ndabizi, genda noneho urebe ko atari byo. Sawa, turabategereje, turabakunda, bye.